No kakanya na jirango banzi shimire kwa kura na kwa muri biro chane chane kuri hutie kwa chira ibaru wana bandikiye nsezera ku mwanya w'ubuyobozi bwa sena ndetse no ku mwanya w'ubusenateri bakaba barihutiye kubibagezaho muri iyi nama nkaba rero kubibaruha n'abandikiye mu by'ukuri birasobanutse nafashe icyemezo cyo kwegura ku mirimo yanjye ari iy'ubuyobozi ndetse n'imirimo y'ubusenateri kubera uburwayi. Abanyarwanda baravuga ngo ushaka gukira indwara arayirata, ariko murabizi haba n'ibanga rya muganga no kubera icyubahiro umuntu aba afitiye umuryango n'abandi bandwaza. Si ngombwa kujya muri detaye, ariko nk'umunyapolitike ntabwo nabahisha ko maze igihe ndwaye. Indwara ni indwara itandura ndetse n'izindi zuririyeho, bikaba bituma maze igihe mfite ingorane, imbogamizi mu mirimo ya buri munsi. Nagira ngo kandi babwire ko abaganga bacu bo mu gihugu, haba mu bitaro by'Umwami Faisal, haba mu bitaro bya gisirikare bya Kanombe, banyitayeho baramvura, baramvura cyane. Ndetse niyo nabonaga akanya nkajya hanze nakoreshaga ibizamini ngasanga ibyo bankoreye ntawe bitaniye n'ibyo abacu bankoreye, nagira ngo muri aka kanya nabo rwose mbabashimire kandi bakomeje kumvura. Nkaba rero narafashe iki cyemezo kuko banyakubaha nk'uko mubizi, icyo mwantoreye ni ukugira ngo nteze imbere sena. Ntabwo mwantoreye kugira ngo njye nyinyobora ndi mu gitanda cyangwa se ntanashobora kurira ariya madarajya ajya hariya bicaye. Ikindi ngira ngo nongereho ni icyizere abayobozi bacu b'igihugu, cyane cyane nyakubahwa Perezida wa Repubulika n'abandi bose bayobozi bakuru b'igihugu bangiriye. No muri iki gihe nagiye mbamenyesha uburwayi bwanjye kandi mbagisha n'inama, ariko icyemezo nigihe wagifashe ku giti cyanjye. Ndetse abenshi barambwiraga bati turabona rwose uri muzima, turabona ufite ingufu, ariko umuntu niwe wimenya. Nkumva rero nk'uko nabyanditse aho kugira ngo nkomeze mbe imbogamizi ku mirimo mfite iremereye, ibyiza ari uguhagarika hakiri kare. Muri aka kanya rero ndagira ngo nongere nshimire nyakubahwa Perezida wa Repubulika icyizere yakomeje kungirira kuva imyaka yose twakoranye. Ndagira ngo kandi namwe banyakubahwa abasenateri mbashimire, nimwe mwantoye igihe twarahiraga, ndabibashimira. Ikindi mbashimira ni uko ntimwigeze muntererana igihe cyose twakoranye. Hari ubwo rimwe na rimwe umuntu ashobora kugira intege nke cyangwa akagira uwo abangamira, ntabwo ari ku bushake, ndabibasabira imbabazi aho byaba byarabaye. Kandi nkabizeza yuko nk'uko nabyanditse nemera ihame ry'uko nta muyobozi ucyura igihe mu gihugu cyacu. Igihe cyose umuntu agifite umwuka ashobora kandi agomba kwitangira igihugu. Igihe cyose rero nakenerwa mu ngufu zanjye zose nzitanga. Nkaba rero banyakubahwa
nkuko amategeko abisaba nanjye na basaba yuko mubyemeza kuko ari icyemezo nafashe nabitekereje ntabwo ari byangwiririye murakoze rero ntabwo twabonaga yuko hari ibibazo ariko kuba mufashije icyemezo nyakubahwa perezida nibyo gushimirwa cyane cyane nk'umuntu w'inararibonye muri politiki y'igihugu mu buyobozi bw'iki gihugu nagira ngo mbashimire rwose kuri ibyo ariko nk'uko nabivuze kubashima ntabwo ari ukuvuga ngo tubashimanye ibyishimo ni ukuvuga ngo ni ukubyumva gusa twakoranye neza cyane cyane nkanjye wari unayoboye komisiyo y'imibereho y'abaturage n'uburenganzira bwa muntu twagiye dukorana bya hafi na hafi na biro ya sena yari ayoboye atugira inama kuri byinshi afatanyije n'abo bayoboranaga muri biro uburyo twagiye tugera kuri byinshi muri iki gihe cy'imyaka itatu twari tumaranye nyakubahwa perezida wa sena atuyoboye neza ndetse ashyiramo n'ububyeyi ubuhanga ubunararibonye ndetse n'ububyeyi ngira ngo inama nyinshi yagendaga agira umwe muri twe nk'umusenateri ndetse na komisiyo uko yagiye atuba hafi ikindi nagira ngo nyakubahwa perezida wa sena tukwifurize gukira neza kandi imana ibigufashemo